Ndabasuje nanone. Reka dukurikire impano zitangaje, abana babyina neza kinyarwanda kandi ukabona koko bashyigikiye ko umuco nyarwanda watera imbere. Gumana n'izi mpano, ukura amaso kuri kamera za 350, ubundi urebera impano zitangaje z'abana ku munsi w'umurimo uhuzwa n'umunsi wo gusoza cy'ukwezi katolika n'ibivaze. Kose ni ubwiza. Tujya mu bundi, reka twumve n'impanuro y'umwarimu uhagarariye abandi uvuye kuri GS Kivumu. Ugomba kuba biryoshye kuko wari umwanya wo kuganira kandi tugahugurana, cyane ko tuba twahuye dutandukanye. Reka nawe tumwumve, twumve impanuro adusangize nk'abantu baba batandukanye, sangize impanuro bagenzi be n'abana nabo bagira icyo bumva. Mubane natwe. 350, 350. Uri muri pansiyo, iyo uri umwarimu uhora uri umwarimu. Icyo ni ikintu gikomeye, ni inshingano zikomeye tugomba kwitoza tukiri bato kandi tukazihagararamo neza. Biragoye, bisaba kwitwararika kuruta uko umubyeyi w'uyu mwana yakwitwararika, kuko twumvise ko Imana izamubabarira, kuko ni ibintu bibaho. Ariko ku mwarimu, niba uri umwarimu ugomba kwitoza. N'ubundi titre ni kwibuka. Niba uri umwarimu mu zindi ndimi z'amahanga uri maître. Ntabwo ushobora kuba maître utametiriza ibintu urimo. Turi kumwe ubu noneho ndavugana n'abarimu. Ntabwo ushobora kuba maître utametiriza ibintu urimo imbere yabo uyoboye. Umwarimu ni umuyobozi kandi ugomba kuyobora nyine werekana ko ubereye abo uyobora urugero. Cyangwa.